Ngo wanyanze, chéri? Chéri, wanyanze se? Chéri, wanyanze n'igihe tumaze koko tumaranye tuganira, none ngo uranyanze, ubu ngubu nibwo ubimbwiye. Noneho utumye njye kwiyahura, chéri. Ngiye kwiyahura njyewe, ngiye kwiyahura, ngiye kwiyahura, chéri. Chéri, uzi ko nawishyizemo? Winyihanganije, ahubwo nawishyizemo. Ndeka njyewe banze niyahura. Ariko amatako y'umubyeyi yacu murayicaye koko. Igicucu cy'umwana w'imyaka 15 kigiye kwiyahura, biriya biba bihaze. Ariko shabwo uri mubi? Ni kwiyahura. Uri kwiyahura se kubera iki? Mukarukundo yanyanze. Ako se wagicucu cyo gacucama gicucama gicucitse umutwe mu mukono w'icuka caca. Ubu ugiye kwiyahura kubera wa mukobwa yakwanze? Uretse nze ngutabarize wa gicucu. Mama Jackson, umuhungu wacu ari mu kagozi kubera mukobwa ngo yamwanze. Mama Dori, umukobwa wanyatumye yiyahura, dore nguriya ari mu kagozi. Umuhungu wo mu cyaro risofani. Mama Dori, sinigeze menya ko urufu zirwaje, kandi sinshobora kwiteza umurambo, umurambo, umurambo. No. Mwirirwe muza gutabara cyapfuye. Va muri ako kagozi cyangwa nze nguhe amabere nyoko wa gicucu. Urabona rako kiriya kuri igicucu. Va muri ako kagozi wa maheru cyangwa nze nguhe amabere nyoko. Urangica igicucu cyangwa kirancika. Umuntu umwe arakwanga ngo umukobwa ngo yakwanze. Uzi abakobwa bari ku isi? Warangiza ugafata umwanzuro wo kujya kwiyahura koko. N'abandi mwumvireho. Ingurube ko yangwa n'idini rya Isilamu ndetse n'abadive. Wari bwabona ingurube yiyahuye? Cyangwa hari itungo rirusha akabenzi kuryoha? Ariko umuntu umwe arakwanga ngo ugiye kwiyahura, ugiye kwiyaka ubuzima, ibicucu gusa. Abadorisa mwisubiraho.